Wow, twinjiye tubabwiranga igeno ni indirimbo nziza cyane ya Bush Bushari niwe dufite muri studio za Takeover. Nkunda kubona iyo twakira umuhanzi mpita mbaza Muyango, Muyango ngira ibintu bitatu ukunda kuri Bushari. Agira umutima mwiza. Kuva ni mustari nabonye umunsi wa kopine wa mbere nabonye. Ndashaka kuzaza mutiza abantu. Ndashaka kuzaza mutiza cyangwa nkawukodesha. Ari bamwe mu bastari bari proud y'abadamu babo. Icya gatatu aratsiringa fona ngo wamenya ko ari umusitari nyine ubuzima bwe buri so easy. Bush kankwe push man ni inshuro nkeya duhuriye muri studio. I'm so proud of you. Umwe mu wasitari nkunda mfana ndi dekaraye ariko ntanabitangaje kumva hano rero tugira abantu dukunda muri ubwo bivuze ewan kucu sha busha abantu bitanu abantu bitanu busha umeze neza twigishije for sure. Ni ukuvuga ngo rumwe mu bahanzi dufite hano mu Rwanda abivuge bakeya babasha kugera mu mahanga ntibatoroke. Nuko buri cyakira byagorana kubona idarapo ritorotse cyangwa indirimbo y'igihugu itorotse. Nanjye mba ndi nk'idarapo iyo nsohotse mu Rwanda mbamagaze nk'idarapo ry'u Rwanda. Urumva rero ntago idarapo ryatoroka igihugu cyane. Yes sir. Ako kase barakumvisha. Barakumvisha. Baragerageza. Bagomba kugerageza ntibifate. Ndese Bush iyo wagiye mu mahanga uri kurya iki? Urabona ari naha wenda ni badi ni iki? Hariya mu mahanga ntabwo ibintu by'ibiryo byabo bijya bikunanira kuko mu minsi ishize nigeze kubona uri Paris ujya Poland n'ahandi hose wari ufite tour muri Europe. Kuko mba ngomba kuba nanone nubwo ndi umunyarwanda ntabwo mba mfite limiti yuko nari umuntu w'isi. Ku rundi ruhande ndi n'umuntu w'isi ahantu hose iyo mageze mbasha kwidebriya muri cakura yabo. Urabona kiriya gihe nari ndi Paris za croissant zari zimereye nabi. Ariya migati yabo bayita pe france y'amacroissant ibintu nk'ibyo biba biteye ubwoba nyine bisaba gutembera ariko ugira pasiporo ndayifite ariko itari mu kashe n'imwe wamutera sitari gushyira mu kigudu Muyango turi kasa ibyo mu kigo Muyango ntibitubwiye ngo mubwire Muyango bakera iri kucu ngo mfakandi rodo kucu stijewe ego tano kwa tano muntu ya bitaru kwa tano mwanzo abeta irano we ala beta so Bush ugira utya uduteguza imyaka n'imyaniko album y'igikoko y'imbaraga. Muya ndashaka tuganireho gatoya kuri album ya Bushari. Babarira njyewe mbere ho tuganira kuri album. Njyewe nshaka kumubaza ikibazo iki kimwe kitagira icya kabiri cy'amatsiko tu. Mu bahanzi dufite b'abanyarwanda bambwira umuntu utaririmba hip hop utaririmba trap uririmba R&B wikundira tu ufala ukavuga ati uyu muntu aririmba uturirimbo twa fresh. Niyo yaba aririmba izijyanye n'izo guhimbaza no kuramya Nyagasani. Oya ureka tuyo oya twigiye muri sekira gusa esake mu bakobwa bose mu bajamu irangora kuko binsaba gutekerezaho gato kugira mbashe kumenya kuko hari abajene benshi bashoboye bafite imihogo ikakaye biyaminiya ariko ubuse ni indera ikibazo haje abakajyambiya benshi kubatandukanya na za kajyibwami kajyambiya kajyibwami ibintu bisigaye bimera tibiya ariko Mike Kayihura ni umuji anafite umuhogo kuva kera kabisa umukobwa mu bakobwa ni Aliel Wise. Mufitanye n'ingoma nziza umwari buriya bamwita gasiga akazi asira ndirimbo kuki utagiye performinga Bush
Chira hivi chiri nite ngo kubitura nona. Angaye. Urashubije? Oya ndashubije. Ndashaka kubaza Bush. Kubera ko tureta tujya kuri album ye nari nkomoje ariko bibaye ngoma ko nsubira inyuma gatoya. Bush dusangize urugendo rwa Bushari muri studio. Bushari ariyandikira. Bushari bajya bamufasha hari giye bangombwa ko yitabaza nk'undi muntu ati hano nshira mufasha dukora aka kantu cyangwa inspirative he muri studio. Mu buzima bwanjye busanzwe nago ngo ndakuba undi genyine. Ngira team y'abantu banje tudorana mu buzima bwa buri munsi. Nyeka karibo bamfasha no muri ibyo byose. Ya ariko ndiyandikira tukagira ukuntu duza ibitekerezo tugakora indirimbo koko indirimbo magiye gukora ntago ari indirimbo yanjye ngenyine. Indirimbo mba ngomba gusangiza abakunzi ba Bushari abakunzi b'umuziki nyarwanda ku isi hose. Nibyo kandi. Yes sir. Luke Muyanga afite ubona yarimba nk'iyenjyana. Mushakire nk'iki igistile cyamubera. Kandi n'umuhereze murebe neza. Ndi kumureba neza ndi kumwipengereza. Igistile cyamubera agiyesi tu. Lege mafia. Kandi koko kukijyanye na. Igistile cyashaka kuzakwihera. Uzakwihera kabisa. Yes. Ok, bigende neza. Batuzaniye telefone Miss Muyango abanze. Aturebera ku bantu bahe Bushari ikaze ndashaka mwandika ijambo kinya trap rikurikijwe n'umuriro washyiraho w'umuhondo washyiraho telefone igiye gutuma iturika ubu telefone igiye guturika ama message muyohereze kabisa abantu bakunda Bush abantu bakunda ebana hip hop ya Bush bwese mwese mutwandikire Bush album yawe Full Moon yes sir ukwezi kwanze kuzura neza ndakeka burya n'impamvu burya yatinze nago kwezi Ucyo mu gitondo ngo kwezi kuzuye kwezi kugira ibihe byako abaho kwezi kwigice paka kuragenda kukagera ukwezi kuzuye nibyo bihe nagiye twagiye ducamo ngiye na Kenya Trap Music twafashe igihe cyo gutegura album cyashya iyi music cyashya ibintu abantu batarumva no mu buryo bwo kuyisohora bushyashya ibintu bitasanzwe bimenyereye urabona hano mu Rwanda twari tumenyereye niba album yarangiye ndahita nyisohora direct ibyo bintu byo gukubita abaturage abafana aba boss bacu guhita ukora ibintu ugahita ubabashyira ku mutwe direct ntabwo bikigezweho tu ubu uramwitondesha ukamuhereza umuziki akawumva akabasha no kuvuga ati none ngewe muri album yose muri rusange izi ngizi nizo zagiye zinkoraho yeah kuko bamuhaye mwanya ubu tuvugana turi muri fuego time mu gihe cy'umuriro kuko amatariki nababwiye 18 aregereje harabura umunsi umwe ariko batibagiwe yuko deja twageze mu kwezi nyine kukuba kuri kugenda kuzura kugira album yose tuyibone hanze iyi yose hamaje gusohoka project ebyiri igeno kumwe n'ingi sinzatinda wasohoyeho igeno na sinzatinda batwereke Dani dufashe dukorere utwereke kuri tracklist turebe liste ziriho ko nabonye hariho collab mu yanga agomba kuvugaho iriho Calligraph Jones muya ibaze ko bushara afite ingoma na Jones Calligraph kuri no Full Moon hazagaragaraho Calligraph Jones zose zamaze kugenda outside cyangwa uragendera kuri kamweka nibyo nari ndi gusobanura turi mu gihe cy'ukwezi ukwezi kuri kugenda kuzura ariko kwatangiye kugaragara kwa kuri kwezi kutuba turindire ejo ari light dure light za vejo tejo bonde kunda kurya umisa yes sir kwa ere kuti eh ruva yaba yaturekuriyeho igeno by the way indirimbo y'imbaraga indirimbo nziza byatari ifite video nziza akubusha video zawe ziri kuza zifite kalite iri hejuru sinzi ikintu kibyihisha inyuma urabona ama gukora video hano mu Rwanda byari bisigaye bigoranye mukuntu nsigaye nitabaza kuba nazikorera hanze y'u Rwanda ho gato igeno warikoreye he narikoreye mu mujyi wa Kampala hanyuma iyi shyashya wayikoreye hehe nayikoreye mu mijyi ibiri itandukanye ariko yose yo mu Bufaransa mu mujyi wa Paris mu mujyi w'Italiyere mbaza umuyango rero wagera na Paris wo arazi mukecuru baba
Paris, Yeah, you're in danger, by the way, with Fata Visa, passport, if it Rumva, it is no more Gwand. Shari, you're shooting your move for us. Ninde sponsor is a music you have shah. Karo Muherwe. Me. The boss was done. Muhe, shout out to the television. Ni Nyakuba President Wacu Paul Kagame. Rumva no muherwe watanje nakuna atakora umuziki mwiza ni wo gusoseriza yeah mbere na mbere banurutse mu gihugu mu rugo ahantu dufite umutekano nanjye support irenze iyo ngiyo ubu byi umeze neza uri full mu koko mba ndi tayari yes sir hip hop isotinye mu Faransa tugiye kuyivibinga tuyereka abantu ni singo yabanje kurekura yindi nyuma y'igeno kubera iki wayise nago uzatinda washaka kutubwira iki Muri make iyi album yanjye full moon igiye gusohoka abantu babo bakunda kumva music yanjye barabizi nago nkunda gukora umuziki wakukanya wifoto wo kubaho ngo abantu bishime tukubita ama shot tu bogege oya nago ibyo bintu twarabirenze ni umuziki urimo inyigisho ni umuziki ufite ikintu sobanuye ku muntu wari wese waba ari hano waba ari hanze y'u Rwanda waba ari he kuko nagari njenyine ushobora kuvuga ati sinzatinda wenda gusohora album nkuko abafana bavuga ati bari bari maze igihe bavuga umukobwa wacu ari kuturyamisha bush bimeze bite hari n'abandi bajene bari hanze y'u Rwanda baba bafite amatsiko yo gutaha baba bafite inyota yo kugaruka mu Rwanda ariko agahora ku mitima avuga ati sinzatinda ariko nzaza in time yeah ba muzangaye gutinda ko ni muzangaye guhera indirimbo nza cyane nakunze video yayo busha uri gukora ibintu birenze tu wahindu wafashe urwego rumwe ubishyira kuri undi reba ugereranyije kugasima album kugasima ni ingi full moon bidutandukanyirize vafuwa ku munzani I full moon ninga mukuru wo kugasima nuko itarajya hanze yose ngo abantu bayumve ariko nimara kujya hanze ndakeka n'abazi music ubu bari kugenda babyumva ku ndirimbo ebyiri zimaze gusohoka ku mu ndirimbo 17 hariho 17 yes sir ndirimbo 17 akaba amaze gusohoka ebyiri abantu bazi music bahita babyumva iyi full moon ni mukuru wa kugasima vubanga turabyumva for sure yes wow vubanga turabyumva ngirira mu yango liste ukunize panse watugira abanyarwanda ukuntu azose zitwa amatayito n'amakolabo zariho gerera Jesus zicemo izishoboka nyinshi tibia yanjye imajije kuzeka mu gacya ariko Okay, Bush. Album niza tuzayisanga hehe tube dutegereje. Ahantu hose za Spotify, za Tidal, za Google Play. Ni bushari nk'ibisanzwe. Yes sir, ni bushari. None se Bush, uri muri iwacu muzika festival. Urabona bimeze gute public iri kukwakira gute? Nk'ibisanzwe abajene abafana ba Kenya Trap nago bakiri ba bantu bishira n'abantu bagaragaza vibe bagaragaza urukundo. Bari tracklist ni Elias bari kurya show Dani yo niyo tracklist bari kurya show ni foto ya uri kumva na bajene bari kutukuba ari kunyakira neza n'ibyishimo byinshi kuko harimo nkaho ndi kugera ari bwo bwa mbere mageze hehe man Nyagatare yari mu mata Nyagatare yana bajene banje nabageze ari bwo bwa mbere mageze ariko byabaye ibintu byiza cyane yes sir bafite ibyishimo abatarakubona urabateganyiriza iki tuvuge nk'urugero wenda abantu ba Ngoma abantu ba Rusizi aho n'ahantu hose uzagera ihuye iwabo wa Muyango urumva urabateganyiriza iki
bashonje bayishiwe kintu bateganyiriza nuko hari ibintu byinshi hari music bazabona music ya bushari trap music kinya trap for music for umuntu wayibonye iyo wayibonye ngiza ndirimbo yitwa ubute ubute ari yitwa ubute wayibonye iti te ubwo godi inzozi ni nyinshi buryo uzafe kafashwe g nabona gaziza bonga town ya tayvis ingaruka yisa aho bukera na beef world yego nyoka da biz bifo ki peace biz ama biz masanze nzara upasifega tapfa ya ni ndirimbo zizagenda zi zirimo message zirimo ubutumwa aba jene urubyiruko akoresha slang cyane so ufite munjenge ko batari buzumva abantu bamwe na bamwe nkaba nabandi se eba sister kadibi sister kadibi muri angwariho iye ni ubonye title ya ikaguca zontro zontro ya zontro ni title abazi nka title tsikizo abajene bibi baba bazi ibintu baba bari babizi ubiza babizi no muri kurura zontro yego zontro ko ni juno iririmba ariko nyine ni jambo riri common slang go from Kenya trap language ariko nyine ukubura bimeze ni byekazi nese mu zontro byibuze uguyemo nguyemo nese zontro ko numvishe gisa amatsiko mana isije wampayeho gatoya mbaro nchonesha gato chunisha kuri zontro sezontro urabizi ko wanyanze ha shondi show full money ese zosu zazisorera ama video niko ubundi kuko sindu muhinzi sindu muki yego izo ni business nzinjiramo nimara kugera mu myaka yanjye ukubona abangana n'abahinzi n'abaki ariko ikintu ngora muri aka kanya ngora music nakabuza ngomba kubuza zose ngomba kuzisohora amashusho ese Calligraph John zimwahuriye hehe busha Calligraph John shara OG ya no mu papa twahuriye ni concert yari yabereye mu Rwanda muri arena ngira amahirwe banomeramo guperforminga nkora stage nabizi ko ari aho hafi abasha kuba yabona kuri stage yanjye akunda vibe yanjye akunda uburyo mperformingamo live music yanjye rap yanjye arazambwira ati petit na uri umu OG Oya mwanga ni kintu kitasara kirango. Ero pati wo uri iki? Okay, ijambo rimwe kuri Beatray. Beatray ni boss mukuru wacu muri Kenya Trap. Ikimwe na Snoop Drip na ni boss mukuru. Na Bushari ni boss mukuru turi umuryango cyo namubwira. Ndamwemera na ariko dufitanye song kuri album. Jewe na Beatray na Snoop Drip. Nyuma ya nitu wewe mugomba kwiyongeza izindi sound. Iraguha. Yeah. Okay. Bushari y'umuntu amwakije ho muriro akamushora beef akamwiyenza. YouTube sasa. Akora iki? Nkorishi. Bitanya gusenga nkaririra nyagasani wanjye ambwira nyagasani Avena damu wande manye ku isi nabo barashaka kurya bubisi. Sari gegira ubwoba. Gatiya. Usha uheruka kurwana ryanye. Nyiga muri maternelle nabwo gapeti ni cyagiye twigaga dukoresha matushe n'ama nibibo. Ardoise nibibaho. Agapiti kari kanyibi agatushe tanga changa bona imaze igende batwa Spider-Man twinshi nari kajunguri aso wewe ushaye nandirimba afite za mabifu yego ase busha wa mugani nka mabifu ra kubita umuntu none siko wewe bakurimba ba Pilato nabandi iyo bakurimba ukora iki ikintu nkora no kubafasha kubahereza views nkuko abantu mu Rwanda babikunda cyane abahereza views babyita
I am going to subscribe to the show. Amutegetse ambwiye ngo kora iki ngiki nako biba buri wese agira ikintu umuziki we awukoramo bikamushimisha yeah none no busha tujye mu buzima busanzwe social life ingisanzwe nkiye wigire nkano wenda nkamuyango ya hostings cyangwa nde wisokeye mu buzima busanzwe ushara kunda kunywa iki nda kwinywera byo nsanze nyiri nkanka sister akadibi wanje mwamugwaho icyo mfite ni icyo ngicyo Ainchi turajyana ariko ari giye nawe abayibereye mu tugahonda twiwe twababyeyi ndumurya se kwepe ahitambwiye ati nalibi nalibi yabaye ugira icyo uvuga kuri still still ah ni boss mukuru wanjye imana igiye gukomeza imuhe umwuka w'abazima imwongera igihe cyo kubaho nanjye ariko ikinyongere kugira tubashe gukora ibintu byinshi Yeah. Yo ustira twajyaga duhora tumuvuga. Ariko ubu tuzibifoto ye nje ndaza kwibifoto y'ahantu nzamuhereka bushara dahari. Yes. Ustira dahari. Mwereke umuhungu biba bimeze neza cyane. Bush. Reka tukurekure ibyo ari byo byose ntago biba byoroshye kugira ngo tuzereke abantu irandirimbo sinzatinda. Ubundi wagombaga guflowingira mu yango nk'umurabushe ubundi umuhanga wo koga amazi yose arayoga iyo umuntu aze mu kivu ahita yoga muri pisine yaje titeguye kandi yaje gukuna no muri nyabarondo oya niba utanyoga nari ngo naze mu kiziba none usoga na jinx kuri wa nyina kuri nyina oh yashaka magenge yawe yose basa baniga bagukurikiye abantu ako muya wandebe tu message nka tubiri basa aho ngaho okay tubiri kuko mushara agomba kugenda mushara amaranga mutima y'abakunzi be baramukunda byaka ese umunsi nta ntago yabura eh bushari hejuru ariko mu mutubwirire akure muri nete tumurebe mu maso kosa rikomeye cyane yabure jeze nimero 10
Shaka kumbu bunuza bunuza. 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 I'm going to go to the house. I'm gonna finish a film and yeah. I shall wouldn't like any movie. I don't know what I think of to Mila as I would take it. I'm a teach. Could talk on a common yard. Yes, so it's your job. What did I would give? What did I call a sambrema? I just do that. I will be superior. Yes, sir. Thank you so much. Dwasuje cyane aho hose hose Alain ninde ndi kwibagirwa busha mbabaruro nyibutse mbivu popo pop cool popo Raju Mao Mistizu Sister Dema turagusuje cyane ari kumwe na Karako Cats aka Petit Prince bafite bita Tarsin So turabasuje cyane busha rika tugushimire. Yeah, san san kabisa. Hano ni home ni wabo wabahanzi. Uri kukoze bang full moon ni ukwezi ni kuzura uzakuzana hano tugushwanyaguza. For sure. Okay. Thank you so much. Kadusubireho DJ Trika tuzamura indirimbo cyacya ya Bushari yasohoye kuri album yitwa Full Moon sinzatinda indirimbo nziza muirebe mu buryo bw'amashusho turagaruka.